Shimwe ne data tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ry'Imana wa mwanya dukunda wa mwanya udufasha wa mwanya twumva ikimana mu byukuri iba yaduhamagariye ya iyo twaje mu materaniro nk'uku mu byukuri tugubwa neza kuko mu nzu y'Imana habera byiza ibyurutse imitima mu nzu y'Imana buri wese wumva yishimye akeye uwo rero umwanya nawo iyo tugezemo ni byiza nyine kugira ngo dukomeze uwo munezero tuba turimo kuko ijambo ry'Imana naryo ritanga umunezero. Mwakoze kuza, Imana ibahe umugisha n'iby'igiciro. Iyo tuje mu nzu y'Imana nk'uko Imana iratwishimira, Imana iratwishimira kandi ikabana natwe. Kubera ko yaravuze ngo babiri cyangwa batatu nibaterana mu izina ryanjye nzururuka nterane nawe. Nta gushidikanya rero tuba turi kumwe n'Imana, presence y'Imana ibihari kandi nta kiza nko kuba uri kumwe n'Imana. Nibyo Imana ibera hose icyarimwe, ariko bujya mu nzu yayo byo n'umwihariko. Mu nzu y'Imana ho byo n'umwihariko, nayo mpamvu nyine bayitwa inzu y'Imana. Rero Imana ibahe umugisha. Mbere yo gusoma ijambo ry'Imana Imana yampaye ko tuganira kuri uyu munsi, reka tubanze dusenge. Mana turagushimye ko wabanye natwe ukaturinda, turagushimye ko wadushoboje kuza mu nzu yawe Mana, turagushimira ibyiza byose twahaboneye, turagushimira umunezero waduhaye, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kumva ijambo ryawe Mana, ninyize kugira ngo imitima yacu ice bugufi yumve icyo uyibwira. Kubera ko Mana uri mwiza, wowe watwumvishe kandi tuba twavuze byinshi, igihe kiba kigeze kugira ngo natwe dutege amatwi twumve icyo utubwira. Uvugira mu ijambo ryawe rero, uvuge natwe twumve kandi twumva twumvire. Nawe ugiye kuvuga ijambo umwami nciye bugufi mu mutima ndiyoroheje cyane, ntaba ari njye ahubwo izina ryawe ryo rihabwa icyubahiro. Reka duturize imbere yawe Mana, ubundi ubushake bwawe bwo gukoreka byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Uyu munsi rero ijambo Imana yampaye turarisoma muri Nehemiya igice cya gatandatu, turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 14. Gahunda ni yo gusoma ijambo ry'Imana uko riri tukaryumva kugira ngo naho ubusobanuro butaba bwinshi ariko ijambo ry'Imana twaryumvise. Iyo niyo gahunda, kumva ijambo ry'Imana mu buryo busa nkaho burambuye, kubera ko izi nkuru zo muri Bibiliya ni ibintu byabayeho kandi ni ibintu bidufasha, ni ibintu bidusaba kugira ngo tubyumve. Nitumara kubyumva noneho turebe mu gihe cya none twebwe se bimeze bite, twebwe se duhagaze, twebwe se turi gukora iki, Imana igidusobanurira. Nehemiya igice cya gatandatu umutwe w'amagambo haranditse ngo umurimo w'Imana udeheshwa n'ubugambanyi n'ibikangisho. Bukeye babwira Sanibarati na Tobiya na Geshemu umwarabu n'abandi babanzi bacu yuko nubatse inkike kandi ko nta cyuho gisigaye kuri yo nubwo nari ntarakinga inzugi ku marembo. Nuko Sanibarati na Geshemu baramumira ngo nze duhurire mu kirorero kimwe mu byo mu gisiza cya Onu, ariko bashakaga kungirira nabi. Nanjye mbatumaho intumwa ndababwira nti ndakora umurimo ukomeye, sinashobora kumanuka, nta mpamvu yo kwica umurimo ngo manuke mbasange. Bantumaho batyo kane, nanjye mbasubiza ntyo. Maze Sanibarati yongera kuntumaho umugaragu we ubwa gatanu atyo, afite urwandiko rurambuye mu ntoki ze rwari rwanditswemo ngo mu mahanga hari impuha kandi na Geshemu aravuga yuko wowe n'Abayuda mushaka kugoma, ngo nicyo gituma
mwubake inkike kandi ngo urashaka kuba umwami wabo. Uko niko izo mpuha zivugwa ngo washyizeho n'abahanuzi bo kwamamaza ibyawe Yerusalemu ngo mu Bayuda harimo umwami. None ngwino tujye inama kuko izo nkuru batazabura kuzibwira umwami. Nanjye mbatumaho nti ibyo uvuze ibyo nta byabaye, ahubwo ni wowe wabyihimbiye mu mutima wawe. Bose bashaka kudukangisha bibwira yuko amaboko yacu azatentebuka umurimo nk'ukorwe. Ariko mana yanjye unkomereze amaboko, maze njya kwa Shemaya mwene Deraya mwene Mehetaberi wari ukingiranye. Arambwira ati tubonanire ku nzu y'Imana imbere mu rusengero, dukinge inzugi z'urusengero kuko bazaza kukwica. Niko iri joro baraza kuza kukwica. Ndamusubiza nti ndi umugabo ungana atya nahunga. Mbese ninde muwo tungana wahungira mu rusengero akikiza? Sindi bugeyo. Ngitegereje menya yuko atari Imana yamutumye, ahubwo yampanuriyeho ibyo kuko Tobiya na Sanibalati bari bamugurishe. Icyatumye agurirwa ni ukugira ngo ankangishe, maze ninkora ntyungo bimbere icyaha, bahere ko bambonereho impamvu yo kuvuga nabi kugira ngo bantuke. Mana yanjye, wibuke Tobiya na Sanibalati n'ibyo bakora ibyo uko bingana. Wibuke n'umuhanuzikazi Nowadiya n'abandi bahanuzi bashaka kunkangisha. Iri ni ijambo ry'Imana. Uyu ni Nehemiya. Nehemiya yari umukozi w'Imana, yari afite ishyaka ryinshi ryo gukorera Imana, yari afite ishyaka ry'umurimo w'Imana, yangaga ko umurimo w'Imana usenyuka, yanga ko umurimo w'Imana ugibwaho umugayo. Yari afite ishyaka ry'Imana, Imana nayo ikabibona. Kubera ko Imana izi byose, Imana ibona byose, iyo ufite ishyaka ku murimo wayo irabibona, iyo ufite ishyaka ry'ibyayo irabibona. Rero Nehemiya nawe Imana yaramurebaga, yari afite ishyaka rikomeye kandi n'imbaraga n'umuhati, adashaka gusubira inyuma kandi adashaka gucika intege. Aha ngaha rero bari barimo kubaka inkike z'i Yerusalemu, hari harasenyutse, harahiye, harabaye amatongo kubera ko hari harashemwe nyine n'abanzi, barabateye barahasenya, arababara. Biramubabaza cyane, Imana ibona agahinda agize, ibona n'ishyaka afite, nayo iba iruhande rwe ikamufasha. Ava mu myagerero aza gusana inkike n'abandi bantu Imana yamuhaye bari bumva nabo bafite ishyaka. Ariko hakaba na none abanzi b'ibyiza. Burya muri ubu buzima, muri iyi si tubayemo, harimo abanzi b'ibyiza, harimo abantu badakunda ibyiza, harimo abantu badakunda Imana, nk'abantu badakunda umurimo w'Imana, nk'abantu badakunda abakozi b'Imana, harimo abantu badakunda ko abantu bakorera Imana. Ariko urumva ko si bya none byahozeho. Ariko Imana ntihinduka, umugambi w'Imana ntabwo uhinduka, kandi abakozi b'Imana ntabwo bazabura, abafite ishyaka ry'ibyiza ntabwo bazabura. Imana idusobanurire aha hantu, Imana idufashe cyane. Nuko barimo rero bakora uwo murimo ukomeye wo kubaka inkike, haboneka urucantege, ntabwo bizabura. Haboneka ababaca intege, haboneka ababakangisha, haboneka ababashyiraho iterabwoba, haboneka ababahanurira ibitari byo kugira ngo bareke, kugira ngo babivemo, kugira ngo barambike, kugira ngo hatubakwa.
kandi Imana idusobanurire. Nuko Sanibarati, Tobiya na Geshemu, Umwarabu n'abandi banzi bacu ngo bari baguye uko yubatse inkike kandi ko ntacyo gisigaye kuri yo ngo n'ubwo yari atarakingiza uke umva yari yarakoze by'ubutwari by'imbaraga ngo bubakaga bafite n'intwaro kubera ko nyine bari bafite abanzi ariko bakubaka ariko kandi bakabifatanya no gusenga kugira ngo Imana ibabe hafi ibahishure natangaye natangaye cyane ukuntu babwirwaga inkuru ibihuha iki bagatahura ko barimo kubabeshya icyaduha natwe umwuka w'Imana akajya twereka abatubeshya akajya twereka abaduhanurira ibinyoma akajya twereka abavango yavuze itavuze Nehemiya rero yari mu mwuka w'Imana umwereka abamubeshya n'abatamubeshya umwereka abo bafatanya n'abatarawo gufatanya nabo dukeneye umwuka w'Imana utwereka abo kugendana nabo n'abo kutagendana nabo kubera ko mu gihe cya none ibintu byari bivanze ugendana n'umuntu ugira ngo muri kumwe kandi mu by'ukuri mutari kumwe Mana dusobanurire Mana itugirire neza umuntu ukagira ngo mwafatanye umurimo w'Imana kandi mu by'ukuri ari mu bindi kibazo gikomeye cyane Imana iduhe abo kugendana nabo ukuri Imana iduhe abo gufatanya nabo ukuri kubera ko igihe tugezemo ni igihe kigoye ni igihe Satani afite amayeri menshi ni igihe abantu bafite uburyarya bwinshi ni igihe abantu bishushanya ariko Imana idufashe kandi Imana iduha umwuka wayo wo kugenzura kugenzura abo gufatanya nabo kugenzura abo kugendana nabo kugenzura abo gukorana nabo Imana iduhe uwo mwuka wo kugenzura bisaba iki bene data bisaba kwegera Imana kurushaho bisaba gusenga kurushaho kwinjira mu ijambo ry'Imana kurushaho kuba hafi y'Imana cyane gufata ibihe byo kuba hafi y'Imana cyane gufata ibihe byo gusenga kwirinda kurangara kwirinda kurangazwa n'iby'isi kugira ngo uwo mwuka w'ubugenzuzi ube muri twe birashoboka kuko iri kumwe n'Imana cyane iyo uri kugendana n'Imana cyane iyo uri gusenga cyane iyo uri kwiyeza kwereka Imana umutima wawe ukihana ugashaka kwegera Imana ugakora ibikorwa byiza Imana iguha uwo mutima wo kugenzura ukamenya ukubeshya n'utakubeshya ukabimenya kavuga uti uyarambishye uyu nguyu ari mukuri ibanga rero ni ukwegera Imana cyane aha rero Nehemiya ari kumwe n'Imana cyane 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 ku buryo bazanaga ibintu by'impuha bakazana ibintu by'inzandiko bakaza bavuga ati ubu hari impuha zivuga ko wigometse ndetse ko ushaka kuba umwami wafasha abantu ukabigarurira ukigira umuyobozi izi nkuru ziramuse zigeze ku mwami ni handi bazakwica kubera ko umwami nyine azabona kugiye kumusimbura mwuka w'Imana wari umuri mukabona ko ari ibintu bahimbye akabwiye ati murabeshya murabeshya ibi ni ibintu mwahimbye ibi ni ibintu mucuze ibi ni ibintu mushaka kunkangisha no kuntera ubwoba murabeshya izi mpuha izi nkuru ibi muri kuvuga ntabiriho bakamwara numva ko yari kumwe n'Imana cyane mu buryo bukomeye noneho bagahimba andi mayeri bagahimba ubundi buryo bakoresha bagasanga arakomeye ariko hahantu yavuze ngo ariko Mana yanjye nkomereza amaboko hano hatwereka ko ari kumwe n'Imana
bikaza nkuko bihinda bikaza nkuko bisakuza akabara bitahuye agasenga ati mana nkomereza amaboko mana ukomeze komeze undinde mana ukomeze ushigikire mana ukomeze unyobore yishigikirizaga ku mana cyane ngo maze njya kwa Shemaya mwene Deraya mwene Meheta Yeheri Meheta Beri wari ukingiranye arambwira ati tubonanire mu nzu y'Imana imbere y'urusengero imbere mu rusengero dukingize ugize urusengero kuko bazaza kukwica niko kwiri joro baraza kuza kukwica aha byari bikomeye aha nahasomye numva harakomeye ngo bavuganye ngo akingiranye ngo arambwira ngo tuze guhurira mu rusengero kandi nitumara kugera mu rusengero dukinga inzugi tuvuganireyo kubera ko baraza kukwica abashyizemo n'urusengero ariko kubera umwuka w'Imana wari umurimo arabitahura aha natangaye bashyizemo n'urusengero urumva bakoze ikintu gikomeye cyane bashyizemo n'urusengero ni nka kwa kundi bavuze ngo Danieli n'ahandi bazamutegera uretse mu gusenga bari mu bunyage i Babuloni basore babihagazemo neza bitegereza Danieli bamurega ibirego bifata ubusa bakamurega mu mwami agasanga nta kosa afite bageze bavuga ati umuntu ntabuzamushobora tuzamutegera mu gusenga nibwo bavanga utazubara rero ngo asenge ikigirwa mana bakoze ubu nguwo azicwa ariko tegera kugira ngo bavuge ngo nta handi bazamubona nta handi bazamutegera ngo bikunde keretse ku mana ye urumva yari yarabaye akaramata n'Imana babona nta handi kosa rizava uretse gutekereza kugutegera ku mana ariko harimo n'ubujiji ngo bazagutegera mu murimo w'Imana bazagutegera mu masengesho bazagutegera bagiye mu butumwa bazagutega bagiye mu ivuga butumwa bazagutega bagiye gukora imirimo myiza aho babakishije nani nawe arambwiye ngo bazahure mu rusengero bakinge bavuganireyo nabyo arabitahura yari mu Imana uyu mugabo yari kumwe n'Imana uyu mugabo yari kumwe n'Imana kugeza uwa mutegera no mu rusengero ngo azagende mu rusengero aziko mu rusengero ari ahantu hakomeye ari ahantu hashinganye ariko nabyo akabitahura Imana idufashe cyane ngo mbyitegereje menya yuko atari Imana yagutumye ahubwo yampanuriye ibyo kuko Tobiya na Sanibarati bari bamuguriye mana yanjye bari bamuguriye barangiza ati wowe nugenda ukamubwira mu rusengero harabyemera ariko umwuka w'Imana wari umurimo umwereka ko nabo babeshya ahangaha biratangaje kumva abantu bagutegera mu murimo w'Imana kumva abantu bagutegera mu byo ukorera Imana byiza ngo baguhemukire turabizi ko akunda mu rusengero turabizi ko akunda inzu y'Imana ariko ariko uziko n'ubugambanyi buba mu rusengero imbere abantu bakagambana bari mu rusengero bakagambanirana abantu bakajyana uburozi mu rusengero ntibagiye n'ubwoba ariko nyumvira abisigeze aba ariko abari mu mwuka w'Imana bari mu imbaraga z'Imana bakabitahura migambi mibisha Imana ikayiburizamo kubera kuri inshuti y'Imana Mana nguko wambereye inkora mutima nicyo gituma nkukunda kubera ko wambereye inkora mutima nzatanga ingabo nyinshi zipfe ku bwawe nzakurwanirira kubera ko wambereye inkora mutima bene data twige kubikora mutima z'Imana kubera ko turi mu minsi igoranye bamutegera mu rusengero arabitahura babaguriye babahaye imbiya ariko ngo mutegere mu rusengero nabyo arabitahura tube maso bene data tube maso dusenge tube maso twegere Imana cyane kuko ntaho batadutegera ntaho batadutegera bakozi b'Imana ntaho batabategera bakristo bene data ntaho utategerwa icyo usaba gusa n'ukwegera Imana ukayereka ibyawe
ukayibera inkora mutima ukayiha igihe kugira ngo Imana ibashe kugutegurira iyo mitego yose gute Imana idufashe Imana itugirire neza wamenya ko ari ibiganisha ibyo nabyo amenya ko baguririwe none ngo wabwiye ngo najye mu rusengero aravuga ati reka da nabyo arabyanga nabyo arabyanga kubera ko bashaka kumuhemukira nabyo arabyanga turasabwa kuba maso tukegera Imana cyane cyane kuko igihe tugezemo kiraruhije utegereye Imana cyane ntabwo watahura amayeri ya Satani reka da nawe yarakataje ageze kure Satani ageze kure mu mikorere ageze kure mu bugome ageze kure mu kurwanya Imana Satani mikorere ye nayo yahinduye isura nuko tutegereye Imana cyane nazo ngo twegere Imana cyane ibintu byakomera kugeza ubwo bamutegera mu rusengero ngwino tugende mu rusengero tugende kinga inzugi tuvuganireyo Satani ariko aranatinyuka ahubwo arasenga Mana yanjye wibuke Tobiya na Sinibarati nibyo bakora ibyo uko bingana wibuke n'umuhanuzi kazi Nowadiya nabandi bahanuzi bashaka kunkangisha abyereka Imana bene data tujye tubyereka Imana byona byakurenze byona byakuyobe byereka Imana niho honyine hari umuti niho honyine hari igisubizo kubyereka Imana abwira Imana ati Mana yanjye aba bantu barebe urebe ibyo bakora uburyo bandwanya ntabarwanya uburyo banyanga ntabanga ndi mu murimo wawe Imana ndi kugukorera ariko reba uburyo bakora reba ibyo barimo Mana barebe niho muti kubyereka Imana iryo somo ry'uyu munsi ibyuca mu bikugoye ibikuruhije kubyereka Imana ukaba hafi n'Imana cyane ikagenda itegura imitego yose bagutega niyo bagutegera mu murimo wayo niyo bagutegera mu rusengero nk'uko bari bamuteze ngo nagende mu rusengero Imana ikabiguhishurira Imana ikabigusimbutsa Imana ikakurengera kuko uyegereye wavuye mu bibi, mu byaha, mu bugome, mu bintu bidafite umumaro ukegera Imana nayo ikakurengera bene data Imana ibamugisha mwakoze kuza mu nzu y'Imana murakoze kumva ijambo ry'Imana iri jambo ribafashe kwegera Imana kurushaho kugira ngo tugendane nayo ibashe kudusimbutsa imitego yose tugenda dutegwa reka dusenge Mana turagushimye kubwo ijambo ryawe ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye wabanye n'umugaragu wawe Nehemiya umugirira neza arimo yubaka inkike yari afite ishyaka ryinshi Imana uduhe ishyaka ryo kugukorera uduhe ishyaka ryo kugukunda uduhe ishyaka ryo gukunda umurimo wawe uduhe ishyaka ryo gukora ibyiza Mana kandi uduhe kukwegera kurushaho kugira ngo nawe ubashe kudutsindira imigambi yose y'umwanzi urakoze rero reka ijambo ryubaka ku bugingo bwacu ndetse rizubake n'imitima ya benshi abazaryumva nyuma nabo bazafashwe naryo kandi icyubahiro cyose kizaba icyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen. Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro